Kubigenza niba nawe ufite imishiha. Yeah, hands up, eh. Niba usazanye imishinga, yeah. Uriya mutipe anzi nabi pfa, anzi nabi we. Ubonye ukuntu musuje akazamura akaboko atitira fo fo fo. Naribonye, man. Umva, aratitiye. Noneho nanjye ariko, man, yarantengushye pfa. Gute se, man? Yarantengushye, uriya mutipe ni idage. Mbese, man. Man, uziranye n'abasazi? Uriya musazi turaziranye ko ahubwo utagira ngo ni uko nasaze. Ntabwo nigeze nsara, ahubwo twahuye ari ahantu yarasize kurusha hariya, yari afite ituza. Ariko nanjye uwo munsi narakoze ikintu bita akaboko, naragakoze byatari. Uzi ikintu nakoze? Nahise mufata ndaterura. Wowe uraremeye, man. Urumva, nyimuterura nijugunye hasi ndatimba. Aya, man. Mbese ibyo niwe wabikoze? Yewe, ujya wumva ibitaro bya Faisal nako Ndera cyangwa ibitaro byabyo byose bivura Njya abantu? mbyumva, man, bivura abasazi. Ubu nanjye rero nushaka unshyire mu mubare w'ibindi bitaro. Niyo mukubise arambwira ati: "Muvandi, ibisazi binshizemo na bya bintu byo gukubita abagore b'abandi n'abana nabyo byose ndabizi." Aya, man, uretse ubwo ko ba baganga njya numva bavura indera, noneho bakwangaje ukajya ubakubita. Yewe se, ubwo se bamangaye? Ariko uzi wowe n'umusazi, noneho wowe nuko utaruzi ukuntu yangana. Umva noneho- Abagore barangije Umva njyewe mubwire. Singije ngo "Yesu Kimana, Yesu Kimana, Yesu Kimana." Urumva nawe bitanumva bitangiye. Uzi se wa musazi, urumva muziranye Wa wundi tunyuzeho? Nyine wa wundi. None navutuye. Iyi None navugaga. navutuye. Nyine. Uriya yaranteye, uriya Ari yaranteye. aho ngaho inyuma yawe, aje kugusuhuza. Ari inyuma yande? Aje Ariko uriya kugusuhuza. musazi nta bwenge agira. Muvandi. No, uriya mutipe namubwiraga yuko urumva wowe uri muzima, njye nasa mbabarira, mbabarira. Musazi ni Ni nde sha? njyewe, ni njyewe, 107%. Nimba ari we musazi, ninde wakubise? Warankubise uranzengereza. Noneho reka ngo nongere ngumane n'umusazi, ndabona wongeye. Oya, oya, oya.